abasuhuje nanone mu biganiro byacu hano kuri Panda TV Rwanda twagarutse nanone mu nkuru zacu tuje kubabwira iki rero none uyu munsi nanone n'izindi nkuru ejo hashize zari izindi nkuru je kubabwira iki muri Rayon Sports bamaze kwishyiraho ubuyobozi mbere yuko batora ubuyobozi bashyizeho ubuyobozi babuyoboye mu iki gihe kinzi bacyuho batarateho ubuyobozi ariko abandi bantu benshi bakavuga bati abangaba nibo bagomba no kongomeza kuyobora iyi Rayon Sports ndabafitiye neza cyane abantu nababwiye ati hari ikigiye gukorwa kandi kizaba ari cyiza kuri Rayon Sports niyo mpamvu ubuyobozi bukuru bw'igihugu bwafashe umwanya bukavuga ati minister ushinzwe sport minister wa sport mugende mureba abo bagabo mubunge kandi muhave bimeze neza yaraje minister agira icyakora muri rayon ubu bagabo arabaturisha ati mutuze murapfa icyubundi yaba iyo special team yaba izomena mukorere hamwe barabikoze neza cyane bamunyakazi sadati ba Paul Muvunyi bose ubu bimeze neza cyane bimeze neza bagacinya chance deni bose bameze neza cyane iyo ni rayoni rayoni ntago ijya yiburira bimeze neza hari n'amakuru avuga ko bari gusaba stade amahoro bakazayakiriraho Kiyovu ibyo byose ndabigufitiye neza cyane hano Djibouti n'amavubi iyo nindika Djibouti n'amavubi bigeze he imyiteguro irakomeje nabwiye ko hari abakinnyi bongewemo hakaba n'abandi bavuyemo ubu imyitozo imeze neza cyane mutoza baramwicaje kubera icyo utari kubona insinzi byose barabimusobanura arabisobanura avuga ko ari ugushakira hamwe insinzi ikaboneka bagakuramo Djibouti bakareba izava hagati ya Kenya na Sudani nayo bakazahura hakavamo izajya gukina cyane nuko bimeze ikipe y'igihugu amavubi nayo iri mu myiteguro imeze neza cyane ku mugoroba washize obita Vinicius Junior yabuze barondoro agahinda karamwinca amarira bamenshi agahinda mbega gahinda yizeye ko ari buzayibona nkuko benshi bamubwiraga bati niwe wa mbere kwisi ugomba gutwara iyi Ballon d'Or byaranze Vini byanze abo mukinyi wa kabiri witwaye neza ku mugabane w'i Burayi Vini byanze rwose byanze igikombe arakibura neza cyane niyo mpamvu cyatwaye cyatashye kumukinyi wa Man City warufite imvune ufite imvune rwose wagendaga ari kumbago ubita Rodri niwe wagitwaye ukina hagati mu kibuga kuri nimero 6 niwe wagitwaye asiste 14 ibitego 12 muri sezeye nibyo byatumye atwara iyi Ballon d'Or Junior byanze aba umukinyi wa kabiri hakurikiye ubita Bellingham nabandi bagenda bakurikirana rwose nuko byagenze Vini aburi gikembo mu gihe abandi bose bavugaga bati Vini ni ugikuye kora ko yitwaye neza atsinze ibitego byinshi yafashije Real Madrid gutwara Ballon d'Or yafashije Real Madrid gutwara championa ariko nawe barareba basanga muri Brazil ikipe y'igihugu nta kintu yegeza yifasha ni nayo mpamvu ni nabyo byamukozeho cyane urebye imibare muri club ye yari meze neza cyane ariko national ikipe y'igihugu ye ya Brazil Argentina yitwaranye igikombe nta kintu yegeza yifasha rero ni naho amanota menshi yayatakarije ibyo byose turabifite hano kuri Panda TV Rwanda ariko turaza kugaruka twitse noneho kuri championa y'u Rwanda mu Rwanda hari iki reba neza ko wakoze subscribe ku kiganiro cyacu urebe neza ko wakoze like ni ibanza mbere yo gufungura ikiganiro rera urabanza ugakora aka like ukabanza ukagitera inkunga mbere yo kucyumva like ukayikubitaho ubundi ukakurikirana amakuru ibyo tuba tuvuga ese ni ibiki byasohotse ese ni ibiki biri kuvugwa ku mihanda ni ibiki biri kuvugwa mu makuru sport mu isi ya sport bimeze bite ibyo noneho ukabikurikira witonze ariko wamaze guteraho like ariko ukareba no hirya gato ukareba ko wakoze subscribe ukareba ko wakoze kunzogera kugira ngo notification y'ikiganiro cyose ikugereho mbere y'uko ikiganiro uko gisohotse gite kikugeraho utarinze ni ujya gusacinga iyo ni Panda TV Rwanda rero reka tuhite duhagurukire muri Rayon Sports narababwiye mu micyumweru cyashize ndababwira ati Rayon Sports president yagize anniversary iramwandikira imwifuriza anniversary ariko inamwandikira imusaba ko hagira aka action ibakorera ese kubera iki batagira
icyo babakorera kugira ngo Rayon Sports igomeze ibi ikipe ikomeye. Avuga ati hari utuntu tutamezemo neza hano kandi dushaka ubuyobozi uhamye umeze neza. Turi hano nk'abakunzi ba Rayon Sports kubera iki mutadufasha ngo mutwunge noneho tube abantu bameze neza bahurije hamwe. Niko kubwira minister amubwira ati genda wungabo bantu. Minister arahaguruka afata ubwe umwanya aragenda basanga aho bari bamuteraniye bamutegereje. Avuga ati iki mupfa ntimwakagombye kuba mugipfa, iki nicyo cyakagombye kiba kibahuriza hamwe. Ese murashaka ko bigenda gute? Mubitorere abari baraho, abandi bose babakire imena special team barabitorera babona Paul Muvunyi niwe ufite amajwi menshi. Navuga ati mwicare mushyireho umuyobozi kandi uwo bumushyiraho araba yemewe abayobore mu iki gihe kinziba cyuho. Mutegereze itariki ya nyayo none umuzishyireho umuyobozi uzabayobora bya nyabyo. Rayon Sports iricara ishyiraho umuyobozi wa nyawo abayobozi bari baharaho abayoboye Rayon Sports aba muri special team babandi babanyamafaranga babandi bavuga ari kijyana b'imbere muri Rayon Sports baravuga bati tugomba gutora Muvunyi. Uwo Muvunyi yasajyaho rwose ndetse na minister yabasizaho ngaho bari kugenda bashyiramo iyo myanya yindi. Muvunyi ahita ba president w'iki gihe kinzi bacyuho bazongera bakurikiye cy'amatora batore noneho bakore inebe bakore assemblée générale batore batorereme umuyobozi. Ariko abantu bose baracyavuga bati Paul Muvunyi narababwiye ati Paul Muvunyi n'ubundi azatorwa. Bose baracyavuga ati Paul Muvunyi uri president baracyamwubaha kuko rwose babonye ko hari ibyo abarusha hari ibyo ibijyanye n'akaboko k'ubuyobozi arakabarusha. Niyo mpamvu bahise bafata Paul Muvunyi aba president aba vice president bari bamwungirije bahise bashyiraho vice president wa mbere aba uwo bita uyu Munyakazi Sadat aba vice president wa mbere vice president wa kabiri ari na ushinzwe ibijyanye na n'ikipe ku ikipe imeze mu kibuga bimeze bite nyitozo yakozwe yero crypto ibintu byose mu ikipe umwukomeze gute mu ikipe bahise bashyiraho uwo bita uyu Gacinya Chance Deni niwe wahisaba umuyobozi rwose wa previous president wa kabiri ari na ushinzwe iby'ikipe imbere mu ndane kuri tapivere. Murabizi kabishoboye cyane bijyanye na rokritoma yarabakoze cyane yagiye abikora cyane. Murabizi akiri umu president yagendaga akajya ku kibuga cy'indege gutegereza umukinnyi. Murabizi byagiye biba akajya gutegereza umukinnyi wagiye mu ikipe y'igihugu Amavubi kugira ngo bahite bamusinyisha indi kipe itaramubona. Murabizi gutegereza umukinnyi ku kibuga cy'indege byose yagiye abikora neza agaparika imodoka ye Land Rover murabizi ayifite rwose yasaga umweru ndayiboka ifite irangi ry'umweru irangi rya mika ry'umweru ryiza cyane agendaga agaparika kumumena agaparika hehe abakinnyi akababaza barwatubyaye. Murabizi niwe wari kapiteni bimeze bite rwatubyaye insinzi turayibona bimeze bite ndabyibuka neza cyane yarameze neza kijyanye na tapiveri ejo bintu byo arabizi cyane kijyanye na vestiaire azi kugitegura abakinnyi bakabameze neza mu mutwe akavuga ati mu mafaranga arahari mwebwe mukore shwadire ikipe muyikubite. Ibyo ngibyo uyu Gacinya arabizi. Ariko nanone kubijyanye na president uyu Paul Muvunyi no munyamafaranga amafaranga yashyirahe mugende mukine amafaranga arahari prime zirahari byose akabitegura mu mutwe abakinnyi azi kubategura ntumubwire ngavuge byinshi ibyo byo kuvuga byinshi ntabyo ashoboye ntabyo ashaka we ice ni action niza action zo amafaranga arahari mukeneye iki amafaranga arahari ntabindi ibyo byo nibye. Rero Rayon Sports bano bagabo bafashe bafata ya myanya y'imbere inziba cyuho niko bagiye kuyiyobora ubundi bagategereza bagashyiraho n'igihe assemblée générale inama rusange igizabera ubundi noneho bagahita bishyiriraho umuyobozi uzaba ayoboye Rayon Sports nuko bihagaze. Rero bahise basaba minister ko ya bafasha mu bijyanye noneho kubona ikibuga bavuga ati ibyo nibyo bagomba kwicaraho bakareba ikigomba gukorwa niba ikibuga koko cyaboneka n'abatekinisiye bagishinzwe bese ikibuga nta kindi kintu kiriho giteganyijwe icyo gihe byose bakabireba. Rayon Sports niyo mpamvu ushobora kubona ibintu biciro bashyizeho byo kuri Pele Stadium ibiciro babishyizeho ariko bishobora guhinduka umwace ikimurirwa ahandi ibiciro nabonye ibiciro Rayon Sports yagiye ibishyiraho rwose ikijyanye n'ibiciro Rayon Sports yagishyizeho bashyizeho genero muri ubwo ni handi hasanzwe ha Rwanda rugufi bashyizeho ibihumbi bitatu aho bita regra ibihumbi bitanu ni handi hakurikiyeho ibihumbi icumi
VIP, VVIP handi umuntu ashobora kwinjirana n'imodoka ashobora kubona parking ibihumbi 20. Ukererewe. Ubwo ni cyagiye ugiye kugura itike ku munsi w'umukino. Genero azaba ari 5, regular 7, VIP 20, VVIP ni 30. Izahita yikuba hafi kabiri. Izahita yikuba hafi kabiri notiki. Ibyo nibyo harahizi kuba kabiri. Nko muri VIP izahita yikuba kabiri. Rwose izava ku 10 itigera kuri 20. VVIP byo ni 10 riziyongeraho. Niba byari 2020 bizaba 30. Regular bya bizaba ari 5 bizahita biba 7. Ukerewe ni kwa cyagiye uguza itike ku munsi w'umukino. Igihe wayiguze ku munsi w'umukino ni 2007 muri regira genero hahandi harubanda rugufi hazahita hinduka 5 aha ni kuri Pere Stadium gihe bitarahinduka ariko igihe bakiri gusaba stade iramutsibonetse ushobora kubona byose bihindutse kuri stade amahoro amafaranga wenda akaba yaba 3 cyangwa 2 hahandi hasanzwe nahakurikiyeho noneho amafaranga akagenda yiyongera mu bindi byiciro stade amahoro ni nini murabizi reyo iyi kubisikuzura niyo yashyiraho 2 papa amafaranga yavamo rero match yayo na Kiyovu na match yayo na APR ushobora kubona zibereye kuri stade amahoro yace yayo na APR byo ni hame icyo bari kudiringa ni match Kiyovu Sport ubwo turacyayirimo bagenda bavuga wo bita uyu muvugizi wa Kiyovu Sport agenda avuga ati Rayon Sport dufitanye amateka menshi akomeye hari naho mwaye mugiye kutumanura mwana tumanuye mu kiciro cya kabiri nagiye mbona bagarura ya mafoto ya Kiyovu Rayon Sport yimanura mu kiciro cya kabiri bazanye nimva nimwe n'indabyo bagiye kwishingura kuri stade kumumena murabyibuka ibyo ngibyo aba ngaba baracyabyibuka Kiyovu Sport niyo mpamvu ikubwira ati niyo twaba tugiye hashizwe yakuka kanyuma Rayon Sport tugomba guhangana amanota 3 ntago izaza ngiye atwara kibonye turabizi ko dufite sheke mu manota turabanyuma ku rutonde rwa shampiyona ibyo byose yagiye abisobanura ariko Rayon Sport ntago izayorohera Rayon Sport imeze neza Rayon Sport imeze neza ntago izorohera ikipe ya Kiyovu rwose ibyo nibyo nagenda mbabwira Gasogi ubwo ni ku munsi wa 8 wa shampiyona Gasogi United ifite tenseri saa 9 kuwa 5 izayakirira kuri Pele ku itariki ebyiri Bugesera izaba iri gukina mu Bugesera na Musanze saa 9 Polisi kuri Pele Stadium ubwo ni kuri ebyiri izaba ikina na Rutsiro kuri Pele Rayon Sport nubundi kuri Pele saa 12 niko umukino kimeze ntago Ferwafa irawuhindura cyangwa Rwanda Premier League uzaba saa 12 ikina na Kiyovu urumva saa 9 niba habereye match bagomba Rayon Sport gutegereza saa 12 kugira ngo bakine Amagaju ari mu rugo ihuye aho yakirira saa 9 ezakina na Vizio yiboneye amanota 3 n'ibitego 4 yatsinze ikipe ya Marine bana mwana kamarade umusigire w'abasigiye ikipe mutoza w'umusigire warakubwira ati nimpabwe icyizere kuko mfite lisanse nzatoza iyi Vizio niyo manota ya mbere bari babonye ubundi Vizio hiti nazamuka ku rutonde we arakubwira bati aya Magaju nzayasanga ihuye nayo nzayakubita bana mwane ni umutoza kabisa ku kijyanye na vestiaire kuganiriza abakinnyi arabishoboye ku cyumweru ku itariki 6 Marine izaba ikina na Muhazi Marine izaba iri Gisenyi izakira Muhazi Mukura yakire AS Kigali Gorilla izaba yakiriye APR ubwo ni ku itariki 6 z'ukwezi kwa 11 Reka rero tugere ku ikipe y'igihugu Amavubi. Ikipe y'igihugu Amavubi ifitanye umukino n'ikipe ya Djibouti. Barakubwira ati umutoza wowe udakuyemo Djibouti nta kintu wabutumariye. Nta ibyo watoje byose iki gikombe cyacane nicyo gikombe cyacu. Nicyo gikombe tujyamo kenshi. Urumva kandi niba barayigiyemo rimwe 2004 cyane bakaba bagiye bayitabiriye inshuro zenze 3 no kuvuga cyane niyo yare y'ikipe y'igihugu Amavubi. None niba utayitwaye wowe Frank Spitira nk'umutoza twemeraga niba utayigiyemo ubu none tuzavuga ko waduhaye iki kandi ho biracyanagoye cyane urabibona no mu mibare yego yagiye atsinda amakipe menshi agiye atandukanye ariko barakubwira bati iracyafite akazi gakomeye cyane
amavuba aracyafite akazi gakomeye cyane gukura mu Djibouti yabatsinze igitego urumva bazaba bagiye kuyakira nabo birasabwa gutsinda igitego hakirikare bakaza bagatsinda nibindi kugira ngo bakuremo ikipe ya Djibouti irisa igafunga cyane Djibouti irafunga irafunga cyane ikagenda muri defense yayo kugira ngo yimeneremo biragoye byagiye bigorana cyane ibyo turabitegereje cyane ejo bundi ku itariki 31 ni kuwa kane match mu musibejo igahitiba rero ibyo turabitegereje cyane ariko nanone Sudani na Kenya Sudani yepfo yitsindiye Kenya ibitego 2 ku busa nukuramo Djibouti se Sudani uzayikuramo cyangwa se Kenya izayisubirana nayo ikayitsindira mu rugo ni ibintu ugomba gutegura amparalele kugira ngo ukuremo no gukuramo imikino ibiri yose ukayitwaramo neza ugasezerereza ikipe ebyiri kugira ngo uje mu gikombe cyacane ugasangayo Tanzania ugasangayo Kenya iza izo kipe zizakira ziri muri Sekafa izo nizo kipe zizakira cyane mu kuvuga igihugu cya Tanzania n'igihugu cya Kenya zizakira cyane zombi zo zigomba kwitegura kwitabira ni itegeko ikipe izakira igomba kwitabira iti kibiyifite rero Mavubi afite akazi gakomeye cyane nuko bihagaze nuko bimeze iyi ni Panda TV Rwanda gubona nanjye bana nanjye mu bihe byose mu nkuru zose ngenda gutegurira ntago ngutindira reba neza ko wakoze subscribe comment like ubundi urangiza ikiganiro cyose iyi ni Panda TV Rwanda.